Yes, nk'ibisanzwe dutangiye agafilime kacu kuri uyu munsi wa none. Nkwibutsa yuko ni nyiri sound Asadu agasobanuye. Nk'ibisanzwe aka gafilime nkaba ngatuye buri muntu wese wakunze Asadu, wakoze subscribe kuri channel. Gusa cyane cyane reka ngature umuntu bita Husina, n'umukobwa mwiza kabisa, ari we mukobwa tugiye ko twatangira muri aka gafilime. Muragenda mumubona, ndagenda mubagarura, muragenda mumureba kabisa tano kwa tano. Reka dutangire agafilime kacu kuri kwanza. Nkwibutsa yuko ni nyiri sound Asadu, nawe unkunda aho uhereye hose aka gafilime kakugereho. Reka dutangire filime yacu kuri uyu munsi wa none. Mwihangane kuri uyu munsi, mufate ku mutima, mufunge amaso, kubera ko tugiye kubatwarira cyane. Dutangira nyiri umukobwa waruzanye ibyishimo, yishimye cyane bidasanzwe, akegera umwana w'umusore. Umwana w'umusore amutungira ugutoki ati: "Dore chéri wanjye aratambutse." Umwana w'umukobwa atangira kubunga amarira mu maso, agahinda karamwica, nyamara yari amuzaniye ururabyo, yaraje kumubwira akamukunda. Umusore ati: "Uriya ni umukunzi wanjye, naramukunze cyane kuva kera." Ati: "Gusa nari narabuze uburyo mbimubwira." Umusore, umukobwa akisetsa gusa, akaga kumwereka agahinda, nyamara agahindukira akarira. Yo, mwihangane, tugiye kubana mu gahinda, tugiye kurira, birababaje. Umwana w'umukobwa yasigaye ahangaha ategereje umusore yuko amuzanira amazi. Umusore yamuzaniye amazi yo kunywa, gusa umukobwa nibwo yishimye, wamba akunda umwana w'umusore, gusa umusore nawe yifitiye undi akunda. Umusore yafataga umukobwa nka best friend. Disi umukobwa atangira kwibuka ibihe byiza bagiranye, gusa bakakwirika ku rundi ruhande umukobwa ukundana na wa musore yari arimo aratambuka. Gusa bamba umwana w'umukobwa ahangaha agahinda karamwishe. Yo, mbega inkuru ibabaje, mbega amarira, mbega akababaro, mbese ibi ni ibiki? Uyu ni Asadu agasobanuye. Nk'ibisanzwe umwana w'umukobwa yaje ahangaha gushopinga. Yo, gusa bambe nimba utaramfollowinga, nimba utarakanda subscribe kuri YouTube, nta byiza ubona. Ninjye musobanuzi wenyine usobanura ibihinde by'urukundo byize cyane kandi bibabaje bitewe n'agahinda. Ushobora kuba wananyandikira kuri izo nomero ziri kuri WhatsApp ziri aho ngaho, ubundi tukajya tuganira cyane, nkaguhiriza story, nkaguhiriza amasaha mone na uploadingira. Gusa bombi kuri uyu munsi iyi nkuru tugiye kubana nayo irababaje kandi inateye agahinda. Ese warakunze? Ese warakunzwe? Reka nsuhuze umuntu wese ukunda Asadu agasobanuye kuri uyu munsi. Yo, bombi disi umwana w'umukobwa yabaga ari gutalkinga umwana w'umusore, gusa umwana w'umusore yabaga ari kwandikirana n'undi mukobwa. Umwana w'umukobwa bambaga, yo, birababaje. Yo, mureke nyicumbikire ahangaha, iyi ni inkuru kabisa irambabaje cyane. Basi nzayikomeza ejo, munyihanganire, iyo story yambabaje. Reka tuzayikomeza ejo, reka tuzayikomeza ejo.